because in Jesus we find life. urasubiramo iri sengesho uvuge ngo mwami Yesu You are not yet saved. You repeat this prayer and say, Lord Jesus, maze kumva ijambo ryawe I have heard your word, kandi ijambo ryawe rirarema. and your word creates. Ndashaka kuva mu rupfu I would like to turn away from death kinjira mu bugingo. and into life. Ndashaka kubaho I want to live kandi nkabaho neza. and live happily. Ibyaha byose mbamo All the sins that I commit, ngusabye imbabazi. I ask for forgiveness. Mbabarire. Forgive me. Mpe kugukunda Enable me to love no you, kukuramya to worship you, no kugusingiza to exalt you. kuko uri Imana ikomeye. For you are a great God. Ndagushimiye mwami I bless your name, Lord. ko izina ryanjye rivuye mu gitabo cyo kurimbuka For my name is removed from the book of rikaba ryanditswe destruction mu gitabo cy'ubugingo. and now written in the book of Ngiye life. kugukorera I'm going to serve you kugeza umunsi uzaza till mwami. the day you will come, Lord. Urakoze data. I bless your name, Father. Amen. Amen.